Saint Valentin se we yagenze sha kareka nyumva nkuko bumva amatangazo ya essence ariko byari byoroshye mani noze si ifoto ifoto ari je bitewe na situation muri ino minsi mu bimo are nago birenze by'ifoto none se abakunzi mwana kuri Saint Valentin nago ari kubura umukunzi yewe ariko niyabura bitewe baba bahari ari abakodeshwa kandi gukodesha umuntu rega si ngombwa kujya kubimubwira no kumusohokana just kumugo okay ubundi ni strategy wowe bwira umuntu ninde muntu wabwiye gahunda yo kujya kunywa cyangwa kurya inkoko ngo abure koko aho ngaho rwose ako kantu ahubwo ko ikibazo kigaruka dufite n'akantu mu Rwanda ko kwitinya dufite akantu kako abasore bitewe no kumara igihe kinini mu kibazo cy'ubukungu bw'ikofi ariko no muri no minsi ibintu bimeze nabi minsi ibintu bimeze nabi ntabwo harimo imihago itakibaho bimeze nabi maze iminsi n'ejo bundi nagiye muri concert ya Saint Valentin Rebero ariko bimwe ma concert nasanzemo abantu batarenze 20 ariko mwe mwari mwayobye ese muri concert hari inkoko yaririmo urukundo nyarwo ntirukiriho mwana rumwe rwa kera sharongo rwo rusigaye mu makinamico muri filime cyane z'ibihinde niho ntubona uziko no mu bihinde ku maradiyo nabo binde nabitangiye bagabanyije ibintu by'indirimbo bazanye ibintu by'ubuposi nabyo biri guhinduka ubona ko biri kugenda bishira nyine cyo bisigaye mu makinamico mu Rwanda no nyine bisigaye wenda handi ho byararangiye rwose sigaye ndusoma ku website gusa za muri bashyira kuri website ino nzibone